ibyiringiro ibyiringiro byiza by'umugisha mu buzima bwawe hari ibyuzi ibyo ni impita gihe n'indagihe for igisigaye na hazaza uko bizamera ntabwo mbizi none se urashaka guhangana na hazaza nta gushidikanya nta nubwoba kurikira ikiganiro ibyiringiro by'umugisha kuri radio ijwi ry'ibyiringiro dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo ari we mana yacu ikomeye n'umukiza abe abazutse tuzamugire rimwe kurira bizaba bishize ibyiringiro by'umugisha Juti mukundwa ukurikira radijwi ry'ibyiringiro FM 106 n'ibice 4 ndagusuhuje. Ubuntu n'amahoro biva ku mana data wa twese no ku mwami wanjye Yesu Kristo bibane nawe. Nguhaye ikaze mu kiganiro ibyiringiro by'umugisha. Birashoboka kujya wumva bavuga ko hari abaganga b'inzobere mu kubaga imitima bazaza mu Rwanda. Bityo hagatangwa amatangazo asaba abantu bose bafite ubwo burwayi kuzaza kubonana nabo. Kugira ngo bibagishe maze bongere kumererwa neza amatangazo nkaya nigeze kujya nyumva avugwa ku bitaro byitira umwami Faisal ndetse nigeze no kujyayo igihe kimwe gusura umurwayi wari wabazwe n'inzobere zari zaturutse muri leta zunze ubumwe za Amerika muri gahunda nk'izo ngizo mu kiganiro cy'uyu munsi tugiye kuvuga ku buvuzi bw'imitima tugiye kureba uburyo umuhanuzi Ezekiel yigeze nawe gusabwa gutanga itangazo Rimenyesha b'Isiraheli ko Imana ifite gahunda yo kuvura imitima. Bityo abashaka bose bararikirwa kwitabira iyo gahunda ya muganga w'inzobere kurusha izindi wo mu ijoro. Tugiye kureba uburyo yavuraga ndetse tunarebe niba yarabagaga nk'ibitumenyereye. Iki kiganiro gishingiye ku gitabo cy'umuhanuzi Ezekiel mu gice cya 11 umurongo wa 17 kugeza 21 n'icya 15 ndetse n'igice cya 36 umurongo wa 16 kugeza wa 38 kuri mikro uri kumwe na Eric Ruhangara ndagusaba ngo mbere yuko dukomeza mu kiganiro cyacu aho uri hose unyemerere twifatanye mu isengesho uri Imana ishobora byose Imana imenya byose Imana ibera hose igihe kimwe data wa twese uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe tugushimiye uburyo utwitaho ukaturinda kandi no kuba tukiriho niwe tubikesha turagushimira kandi ko kugihe gikwiriye utwoherereza ubutumwa bunyuze mu ijambo ryawe bugenewe kuduhugura n'uyu mwanya wemeye ko mpura n'umuntu wese unkurikiye ngo mubwire uburyo uvura imitima ndetse ukayihindura mishya dufashe ngo dusobanukirwe n'icyo ushaka kuvuga uyu munsi tubisabye mu izina rya Yesu amen Tujye kugira ibyishimo bitagira impinduka Tujye kwigira mu ijuru niba twemera kwihana Kandi abazajya mu ijuru n'abemera kwihana Kandi abazajya mu ijuru kame yose bazaba barayitsinze Aranira kugerayo kwicika intege mu Kristo Komezunga siyo kanzu uyikure mibizinga Kandi nukagira ubwoba kuko urahagarikiwe Kumbura Kristo yagukoye amaraso y'igiciro cyinshi Aranira kugerayo wicika intege mu Kristo Komezunga siyo kanzu uyikure mibizinga Kandi nukagira ubwoba kuko urahagarikiwe Kumbura Kristo yagukoye amaraso y'igiciro cyinshi Iyo wumva ni radio ijwi ry'ibyiringiro ivugira Kigali kuri FM 106.4 turi mu kiganiro ibyiringiro by'umugisha uyu munsi tukaba turi kureba uburyo umuhanuzi Ezekiel yigeze gutanga ubutumwa buvuga ukuntu mu ijuru bavura imitima tukaba kandi dushingira iki kiganiro cyacu ku gice cya 11 icya 15 n'icya 36 y'igitabo cy'uyu muhanuzi bityo ubaye ufite bibiliya hafi
bumbura aho hantu cyangwa se uhandike uze kuhisomera nyuma. Ariko se byagenze bite kugira ngo muganga wo mwijuru arinde iyatangaza ko agiye kuvura imitima? Bijya gutangira Imana ubwayo yahaye Abisiraheli igihugu cy'isezerano. Ibi byari kugira ngo isohoze isezerano yasubiyemo kenshi yagiriye Aburahamu umukurambere wabo. Tubona mu gitabo cy'itangiriro igice cya 12 umurongo wa 7 ndetse n'igice cya 13 umurongo wa 14 ndetse n'igice cya 17 umurongo wa 8 yabashyize mu gihugu gitembamo amata n'ubuki. Ahari wakwibaza utese icyo gihugu cyari kimeze giti? Kanani yari igihugu kivomerwa n'Imana gitoshye, ntabwo yari nk'igihugu cya Egiputa bahozemo cyari cyaravomewe n'abantu na banyiracyo bagombye guca imiyoboro y'amazi cyangwa se imiferege ubwabo, nk'uko igitabo cy'Abalewi kitubwira mu gice cya 26 umurongo wa 3 n'uwa 4 ndetse no mu gutegeka kwa 2 igice cya 11 umurongo wa 10. Imana yarababwiye iti, nimwumvira amategeko yanjye mukitondera amabwiriza yanjye mukayakurikiza, nzabaha imvura mu bihe byayo, ubutaka buzarumbuka n'ibiti byanyu bizera imbuto. Kubw'ibyo rero igihe cyose ubwoko bwayo bwari kuba buyubaha, ntabwo bwari bukeneye guhangayikishwa n'ihindagurika ry'ikirere cyangwa se n'imihindagurikire y'ikirere. Abisirayeli bagombaga kuba nk'uruzabibu tubona mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya igice cya 5 ku murongo wa 1 n'uwa 2. Imana yabavuzeho mu mvugo y'ishusho igira iti, reka ndirimbire uwo nkunda indirimbo y'imizabibu ye. Uwo nkunda yari afite imizabibu yatewe ku gasozi karumbuka. Uwo nkunda yahinze umurima awukuramo amabuye, yawuteyemo imizabibu y'indobanure, yubatsemo umunara w'abarinzi, yacukuyemo n'urwengero. Iyo mizabibu yarayitegerejeho imbuto nziza, nyamara yera imbuto mbi. Nshuti we turi kumwe, ndagira ngo nkubwire ko Palestina igihugu cy'isezerano niyo yari umusozi urumbuka Imana yateyeho ubwoko bwayo ubwo yabakuraga mu gihugu cya Egiputa maze ikabagira igihugu. Byari umugambi w'Imana w'ibanze kubanza gukuramo abari bahatuye imbere, bityo Abisiraheli ngo babone aho batura. Ibi nibyo bigereranywa no gukuramo amabuye mu murima bivugwa muri iriya ndirimbo y'umukunzi cyangwa se y'uwo nkunda tumaze gusoma mu kanya. Ariko iyi gahunda yo kubanza gukuramo Abanyakanani bari bahatuye imbere yari ishingiye ku masezerano yo kugirana umubano nayo. Imana yatangiye kwigarurira Kanani ku bwabo ubwo yabahaga umujyi wa Yeriko. Yubwayo yafashe gahunda yo kurwana intambara zabo kugira ngo itegurire icyumba Isiraheli uruzabibu yitoranirije. Ntabwo yabikoreye kubera ko nta makosa bagiraga, ahubwo yabikoreye kubera ko bari biteguye kurusha ibindi bihugu by'icyo gihe gukurikiza amabwiriza yayo. Muri iriya ndirimbo y'uwo nkunda yo muri Yesaya igice cya 5 hari aho havuga ko yubatse umunara w'abarinzi mu ruzabibu. Uriya munara w'abarinzi ushushanya ingoro y'Imana cyangwa se urusengero rwayo rwera yashyize hagati muri kiriya gihugu. Ruriya ruzabibu kandi rwari ruzitiye, urwo ruzitiro rukaba rushushanya amategeko y'Imana. Umugambi rukumbi w'uruzabibu n'ukwera imbuto nziza. Ubundi biti byinshi biterwa bikunze kugira akamaro bitewe n'uko bashobora kubyubakisha cyangwa se bikavamo imbaho zibazwamo ibikoresho. Naho igiti cy'umuzabibu nta kandi kamaro kigira. Kubw'ibyo rero iyo umuzabibu uteza imbuto nta cyuba umaze kindi. Igiti cyawo kiba gihitamye ari kigufiya, ntacyo kimara usibye gutwikwa nk'ibishingwe. Umuhanuzi Ezekiyeli rero mu gice cya 15 yerekanye ko umugambi wa Yuda igereranywa n'uruzabibu wari uwo gukorera Imana nta buryarya. Bitabaye ibyo ntacyo yari kuba imaze usibye kurimburwa mu muriro. Aho kugira ngo rero yere imbuto zihesha Imana icyubahiro, Isiraheli yeze imbuto mbi nk'uko ya ndirimbo y'umukunzi twabonye mu kanya itubwira muri Yesaya 5 umurongo wa 2. Imbuto mbi zishushanywa n'ibintu bibi bigayitse Isiraheli yagiyemo nko gusenga ibigirwamana n'ibindi, ndetse bageze n'aho bayoboka ibibi byakurwaga n'ibihugu by'abapagani byari bibazengurutse, nko gutamba ibitambo abana babo bakabatamba ibitambo bakabanyuza mu muriro, baramya ikigirwamana cy'Abamoni cyitwaga Moleki
nk'uko umuhanuzi Yeremiya abivuga mu gice cya 32 umurongo wa 35 agira ati: bubatse ahasengerwa bari mu karere ka Hinomu, batambira ikigirwamana Moleki abahungu babo n'abakobwa babo, kandi ntarigeze mbibategeka cyangwa se ngo ntekereze ko bakora ikibi nk'icyo kiyo by'Abayuda. Urumva ko rero uriya muzabibu ariwo Isirayeli wari warakabije mu kwera imbuto mbi. Hanyuma se bimaze kugera hariya, Imana yakoze iki? Nubwo bari barakabije mu bibi, Imana yakomeje gukunda ubwoko bwayo bwararagiye. Nubwo bwari bwaranyanyagiye mu mahanga, yakomeje kubibuka ibafitiye impuhwe n'urukundo. Isezerano ryayo tubona mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya mu gice cya 49 umurongo wa 16 rivuga ngo: dore nanditse izina ryawe mu kiganza cyanjye, inkuta zasenyutse nzihozaho ijisho. Ku bw'ibyo rero bari bakiri mu bitekerezo byayo, bari baranyanyagiriye mu mahanga kubera ibyaha byabo, ariko Imana yabahaye andi mahirwe. Ayo mahirwe nayo kongera kubakoranya ibavanye aho batataniye mu mahanga, maze ikabagarura mu gihugu cyabo bavuye mu bunyagano, ndetse bakabasha no gusana umujyi wabo niba yemerera ndetse bagafatanya nayo, izabakura mu gukunda gukora ibibi cyangwa se kubatwa nabyo. Umuhanuzi Ezekieli mu gice cya 11 umurongo wa 18 yarababwiye ati: muzakigarukamo maze mukureho ibizira n'ibiteye ishozi byose bikirimo. Sigishimo daure bado hafi kukubu hanuzimose na choka buze mumesha tukie kuitegura tuka utegereza tuka mesivishura vya chumu marasoye arani na kujerayo wichiki na jamu Kristo komezu mesio kanzu ipure mimizinga kandi nukajirugoba kukura hagarichiwe kumbura Kristo kukwe ya maraso ijichi ochishi harani ya kujerayo kujiki na jamu Kristo komezu mesio kanzu ipure mimizinga kandi nukajirugoba kukura hagarichiwe Kristo. Hanyuma se ikindi Imana yagombaga kubakorera ni iki nyuma y'uko Isirayeli yari kuba iyigarukiye? Imana yabijeje ikintu gikomeye cyane tugiye kwibandaho cyane, ari nacyo gishingiyeho iki kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Burya abantu benshi dukunda cyangwa se dushimishwa no guhabwa impano, ariko burya impano nziza zose siko zakirwa cyangwa se zishimirwa cyangwa se zikoreshwa icyo zatangiwe. Tuzi kenshi ko burya urwandiko ari impano, ariko burya inzandiko zose siko zishimirwa. Mu myaka yashize abantu bataratangira gukoresha telefone cyane n'irindi koranabuhanga nk'uko bimeze muri iki gihe cyacu, umukobwa umwe yigeze kwakira urwandiko ruvuye ku musore. Nuko kubera ko uyu musore bari baragiranye ikibazo, urukundo rwabo rukazamo gatotsi, akaba ndetse yari yaranamurakariye umukobwa yaramurakariye, umukobwa yahise afata icyemezo ati: sinshobora no gusoma urwandiko rwe. Nuko ntiyigera rwose afungura ibahasha ngo arebe ibya birukubiyemo, nuko aburizamo gutyo itangazo ry'urukundo rusaze rw'uwo muhungu, ndetse aburizamo n'uburyo yari agerageje bwose ngo abyutse umubano mwiza ushingiye ku rukundo wari warigeze kuba hagati yabo mu bihe byashize. Nguko rero uko Imana yashatse kubyutsa umubano mwiza wa gicuti wari warigeze kuba hagati yayo na Isiraheli, ikaba iwuvugaho mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya mu gice cya 2:2-3 igira iti: ndibuka uko wankundaga ukiri muto, ndibuka uko wankundaga ukiri umugeni, ndibuka uko wankurikiye mu butayu, wankurikiye mu gihugu kitagira ikikimeramo. Isiraheli yari yareguriwe Uhoraho, yari yarererejwe Uwiteka, ariko ubucuti nk'ubu bushobora kugirwaho gusa na Isirayeli yiyemeje kugaruka ifite ubushake bwo kwakira impano. Iyo mpano akaba ari umutima mushya, nicyo kintu Imana
yagombaga kubaha binyuze mu guhinduka nka kuriya umuntu ahinduka icyaremwe gishya nkuko intumwa Pawulo yabyandikiye Abanyakorinti mu rwandiko rwa kabiri igice cya gatanu umurongo wa cumi na karindwi agira ati erega iyo umuntu ari muri Kristo aba icyaremwe gishya ibya kera biba bishize byose bikaba bihindutse bishya isezerano Imana yatangarije ku mugaragaro Isirayeli tubona mu gitabo cya Ezekiyeli igice cya 36 umurongo wa 26 na 27 riragira riti nzabaha umutima mushya mbashyiremo n'ibitekerezo bishya nzabakuramo umutima ukomeye nk'ibuye mbashyiremo umutima uboneye nzabashyiramo umwuka wanjye ntume mukurikiza amateka yanjye kandi mwitondera amategeko yanjye umutima w'ibuye uvugwa hangaha ushatse kuvuga kugira imibereho itacyumva ibya mwuka ndetse n'imico itagira icyo yitaho imyitwarire nk'iyi Imana yashakaga kuyikuraho maze ikayisimbuza ibabashisha kwishimira kuyobokana umutima mwiza nk'uko yabivuze mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri igice cya 28 umurongo wa 47 iyi niyo yari imyitwarire umwami Dawidi yifuzaga ko umwana we Salomo azagira akomeza igihe cyose kugirana umubano mwiza n'Imana ayikorera ashishikaye kandi abikuye ku mutima nk'uko byanditswe mu gitabo cya mbere cy'ibyo ku ngoma cyangwa se igitabo cy'amateka igice cya 28 murongo wa 9 muri iki gihe cyacu hari abantu bagiye babagwa imitima cyangwa se bakayivurwa bishoboke yuko nawe byaba byaragukoreweho ariko no muri iki gihe ubuvuzi bwateye imbere ku buryo abantu babagwa imitima nta muntu ubagwa umutima atabihisemo cyangwa se atemera ko bimukorerwaho no muri ubwo buryo rero nta muntu uhabwa umutima mushya mu by'umwuka atabihisemo cyangwa se atabyemera umuntu wanze kubagwa umutima kandi abaganga babona yuko ari bwo buryo bwamukiza ashobora kudatinda gupfa n'abantu rero banga kwakira umutima utangwa n'Imana niko amaherezo yabo azaba urupfu rw'iteka Abisiraheli ba kera bari baranze kwakira umutima nk'uyu nguyu umutima mushya bari barihitiyemo kwigumanira imitima yabo yibuye ibi byatumye bagirana ibibazo n'Imana amaherezo uku kwigomeka kwarangiye guteje amakuba mu bya mwuka ndetse abantu ku giti cyabo n'igihugu muri rusange barahirima n'igihugu kirahirima ibi byaganishije ubwami bw'amajyaruguru aribwo Isirayeli mu bunyagano mu gihugu cy'Abashuri none imyaka myinshi nyuma yaho ku gihe cya Ezekiyeli imyitwarire nk'iyi nanone yaganishije n'ubwami bw'amajyepfo aribwo Yuda mu bunyage i Babuloni aha ndakumenyesha ko Isirayeli yari yarigabanijemo ibihugu bibiri igihugu kimwe cyari kigizwe n'ubwami bw'amajyaruguru bwari bugizwe n'imiryango icumi y'Abisirayeli kikitwa Isirayeli naho igihugu cya kabiri cyo mu majyepfo kikaba cyari kigizwe n'imiryango ibiri ari wo umuryango wa Yuda n'umuryango wa Benyamini kikaba cyari gifite kapitali i Yerusalemu bukaba bwari ubwami bw'amajyepfo nk'uko mbivuze bukaba bwaritwaga ubwami bwa Yuda ariko Imana ntiyashakaga gutererana ubwoko bwayo yari yishishikajwe no kubafasha kubaho nk'uko ishaka yabahaye impano iyo baza kuba bafite ubushake kandi biteguye kwakira umutima mushya n'umwuka mushya ubuzima bwiza bwari kuba butangiye kuri bo yaba abantu ku giti cyabo ndetse n'igihugu muri rusange aranira kugerayo wicikinajya mu Kristo komeza umesiyo kanzu uyikure mibizinga kandi ntukagire ubwoba kuko urahagarikiwe kumbura Kristo kuko yamaraso y'igiciro cyinshi aranira kugerayo wicikinajya mu Kristo komeza umesiyo kanzu uyikure mibizinga kandi ntukagire ubwoba kuko urahagarikiwe kumbura Kristo kuko yamaraso y'igiciro cyinshi nshuti wowe nkurikiye reka nkubwire ko bariya Abayuda ba kera atari bo bonyine bari bakeneye imitima mishya n'abantu benshi muri iki gihe cyacu bakeneye kubagwa na muganga w'inzobere mu kubaga imitima wo mu ijuru benshi bakeneye imitima mishya muri iki gihe amaturo ya Gikristo arimo arakura ubutitsa
kuri iri kura ry'itorero umwanditsi witwa Ellen White yaryanditseho mu gitabo cyitwa Testimonies cyangwa se ibihamya cyangwa se témoignage volume ya 5 cyangwa se umuzingo wa 5 ku ipaje ya 278 agira ati kwinjira mu itorero ni ikintu ariko kuba ufitanye ubumwe na Kristo cyangwa se ihuriro nawe ni ikindi kintu ntabwo amazina yose yanditse mu bitabo by'itorero ariko yanditse mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama ari we Yesu ubwo ni ukuvuga igitabo cyo mu ijuru uyu mwanditsi yarakomeje ati nubwo benshi bagaragara nk'abakristo nyakuri bashikamye ntabwo bafitanye ihuriro cyangwa se ubumwe na Kristo yego bariyandikishije bashyirishije amazina yabo mu bitabo byo mu itorero ariko nta murimo w'ubuntu bukiza ukorerwa imbere mu mitima yabo ingaruka zabyo akaba ari uko nta munezero nyawo w'ubukristo bafite kandi batuma umurimo wo gukorera Imana uruhanya ibi bikaba biterwa nuko abantu nkaba batigeze bemerera mwuka wera kuba muri bo nk'umuyobozi wabo w'imbere mu mutima ku buryo buhoraho ibi ariko nibishatse kuvuga ko benshi mu bagize itorero bose baba batarigeze bihana ndagira ngo nkubwire ko umuntu ashobora kuba yaravutse bundi bushya cyangwa se ubwa kabiri akabaho muri Kristo ndetse agakurira mu buntu bwe ariko igihe kimwe akaza guhuga ntiyite ku kuvomera no kubagarira ubucuti bwe cyangwa se urukundo rwe na Kristo maze rwose ntamubonera umwanya ngo amwiteho mu gihe gito urwiri cyangwa se ibyatsi bibi ari byo imitekerereze mibi n'ibikorwa bibi bitaganisha ku buzima bw'iby'umwuka ndetse no gukura mu bya Gikristo cyangwa se mu bya mwuka bikaza bikamukuramo gushishikarira Imana n'ubushake bwayo uko niko byagendekeye Abayuda nkuko twabibonye nabo hari igihe bigeze kubana n'Imana neza kera ariko biza guhinduka bagana inzira y'ibibi Imana ihamya iby'urwo rukundo bigeze kugirana iti ukiri muto warankundaga rwose ndabyibuka uko niko yabatumyeho Yeremiya uko niko yabibukije iby'urukundo rwa kera n'abakristo benshi rero muri iki gihe niko bamera bamwe bageze aho bakagwa muri iyi si icyaha abantu bararikira ikibi kurusha icyiza ariko nta kundi byagenda iyi si iracyari ubwami bwa Satani nubwo Yesu yayigaruriye akayicungura ikaruvari ntabwo igihe kiragera ngo azungure cyangwa se afate imicungire y'uyu mubumbe dutuyeho ayihariye ntabwo kandi azayifata ngo abe ari uyicunga mbere y'imyaka 1000 tuzamara mu ijuru mbere y'uko imyaka irangira kubw'ibyo rero Satani arakidegembya azerera muri iyi sambu nk'uko byahoze nubwo mu buryo bwemewe n'amategeko iyi si cyangwa se iyi sambu ari ya Yesu muri imibereho rero umuntu wese ushaka gukuza ubugingo bwe abutegurira kuzaba mu ijuru no mu isi nshya agomba buri gihe kurandura ibitekerezo byinshi n'ibishishikaza bimuganisha kure bimuvana ku Mana n'ubushake bwayo uko ni nako tugomba kugenza no kubikorwa nk'imikino ndetse n'ibihuzahuza nk'amafilimi n'imiziki n'ibindi ntarondoye bisa n'ibikura abantu kubikorwa n'ikiruhuko bishimisha Imana intumwa Pawulo yatanze inama ijyanye n'ibi ku bakristo bose bashaka kuzajya mu ijuru iyi nama tukaba tuyisanga mu rwandiko yandikiye abanyakorosi cyangwa se abakorosayi mu gice cya 3 murongo wa 1 kugeza wa 4 yaranditse ati muhoze imitima ku byo mu ijuru atari ku byo ku isi kuko mwapfanye na Kristo kandi ubugingo bwanyu bukaba bwarahishwe hamwe nawe mu Mana ubugingo bwanyu nyakuri ni Kristo ubwo azagaragara rero namwe muzagaragara muri hamwe nawe mufite ikuzo Pawulo kandi yarongeye abwira abitorero ry'i Filipi mu rwandiko yabandikiye gice cya 5 murongo wa 8 ati ahasigaye bavandimwe ikitwa ingeso nziza cyose n'igikwiye gushimwa cyose n'iby'ukuri n'ibikwiye icyubahiro ibitunganye n'ibiboneye ibikundwa n'ibivugwa neza aba ari byo muhoza ku mitima nitugera mu ijuru tugeze muri yo gakondo umubyeyi wacu Yesu azadujyo yateguye kandi biteye ibyishimo kuko tuzajya kugitima.
icyo giti kizakirimwa n'ubugingo bushya. Haranira kugerayo wicike intege mu Kristo, komeza umeze iyo kanzu uyikuremo ibizinga, kandi ntukagire ubwoba kuko urahagarikiwe. Kumbura Kristo yagukoye amaraso y'igiciro cyinshi. Haranira kugerayo wicike intege mu Kristo, komeza umeze iyo kanzu uyikuremo ibizinga, kandi ntukagire ubwoba kuko urahagarikiwe. Kumbura Kristo yagukoye amaraso y'igiciro cyinshi. Kumbura Kristo yagukoye amaraso y'igiciro cyinshi. Kumbura Kristo yagukoye amaraso y'igiciro cyinshi. Shuti mukundwa, wowe twabanye ku murongo w'ibyiringiro FM 106.4, ngira ngo wimviye uko mu ijuru bavura indwara y'umutima nk'uko natangiye mbikubwira. Ikiganiro cyacu reka tugisubikira ngaho uyu munsi, tuzasubira ubutaha. Wari kumwe na Eric Ruhangara. Mu gusoza, ndagusabira ku mana yanjye ari nayo mana yawe ngo ibane nawe, ikugenderere, isuzume umutima wawe, iguhe umuti ukwiye, kandi nibiba ngombwa iguhe umutima mushya, maze ugire ubugingo bushya buzaba mu ijuru ndetse no mu isi nshya. Ibi mbisabye mu izina rya Yesu, amen. Ibyiringiro, ibyiringiro byiza by'umugisha mu buzima bwawe. Hari ibyuzi, ibyo ni impita gihe n'indagi fori gisigaye na ahazaza. Uko bizamera ntabwo mbizi. None se urashaka guhangana na ahazaza nta gushidikanya, nta n'ubwoba? Kurikira ikiganiro ibyiringiro by'umugisha kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro. Dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo, ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza. Tuzamugire rimwe kurira bizaba bishize. Ibyiringiro by'umugisha, umugisha, umugisha.